isomo ryo mu gitabo cy'iyimuka Misiri. Uhoraho rero anyura imbere ya Musa maze avuga aranguruye ati nduhoraho, uhoraho Imana igira impuhwe n'ineza, itinda kurakara, yuje ubuntu n'ubudahemuka, Imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi, ikihanganira igicumuro, ubwigomeke n'icyaha, ariko ntireke guhanira igicumuro cy'ababyeyi mu bana n'abuzukuru babo kugeza mu gisekuru cya gatatu n'icya kane. Ako kanya Musa akubita amavi ku butaka, arapfukama, nuko aravuga ati Nyagasani, niba koko mfite ubutoni mu maso yawe, ngaho databuja niyemere kugendana natwe. Ijambo ry'Imana. Iri somo tumaze gusoma riri mu gitabo cy'iyimuka Misiri, umutwe wa 4, umurongo wa 6 kugera ku murongo wa 9. Imana uhoraho yatsindagiye izina ryayo yari yarabwiye Musa. Mu gitabo cy'iyimuka Misiri, yimuka Misiri 3:13-15, Musa ngo yabwiye Imana ati ngaho rero ningende nsanga Abayisiraheli mbabwire ngo Imana y'abakurambere banyuye abantumyeho, nibambaza ngo izina ryayo ni irihe, nzabasubiza ngo iki? Nuko Imana ibwira Musa iti nduhoraho, irongera iti uzabwire utyo Abayisiraheli utuhoraho niwe ubantumyeho. Imana yongera kubwira Musa iti uzabwira Abayisiraheli uti uhoraho Imana y'abakurambere banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki, Imana ya Yakobo yabantumyeho, ngiryo izina ryanjye iteka ryose, nguko uko bazajya banyita banyambaza kuva mu gisekuru kugera mu kindi. Nduhoraho. Hanyuma mu gitabo cy'iyimuka Misiri nanone, ubwo nahereye rwose hirya cyane, ariko no mu isezerano rishya uhoraho yagiye yongera gusobanura ibijyanye n'impuhwe ze. Umutwe wa 33 ku murongo wa 19, ijambo ry'Imana yatubwira ngo uhoraho ati ndanyuza ububengerane bwanjye bwose imbere yawe, maze ntangaze izina ryanjye. Uhoraho ngirira ibambo uwo nishakiye, nkagira impuhwe uwo nishakiye. Ndanyuza imbere ububengerane bwanjye maze ntangaze izina ryanjye uhoraho. Yari irimo iramusarandevu, tuze guhura rero ubundi nguhe izina ryanjye, nkubwire izina ryanjye. Wamwe na mbere rero amubwiye ko ari uhoraho, ariko ndashaka kongera gutsindagira aya magambo n'undi musanzwe muzi, ariko byari ngombwa ko twongera tukayasubiramo. Aya ngaya tumaze gusoma murumva mu mutwe 33 n'imbere gato y'umutwe wa 34, tugeze mu mutwe wa 34 rero ku murongo wa 6 kugera ku murongo wa 9. Hanyuma uhora havuga ibingibi bya bindi maze gusoma. Aragira ati ngo uhoraho anyura imbere ya Musa, yari yamuhaye randevu, none birabaye kuko uhoraho ntabeshye, maze avuga aranguruye. Suko Imana yakeneye kurangurura ngo bigende gutera kugira ngo Musa yumve, ariko ntago mpamya yuko yagira ngo n'ibiremwa byose bibyumve, n'abari bafongaho babyumve, kuko ntago ibyo yabwiraga Musa byari ubwiru. Ati nduhoraho. Irangije Imana ahantu ndahakunda cyane, nkunda ni imvugo birumvikana, ntabwo Imana yabatijwe nyine, ariko nyamvuga ngo Imana ifite amazina abiri nk'uko natwe dukunda kugira amazina abiri, hari uhoraho hakaba na Nyirimpuhwe. Ahanga rero yatangaje izina ryayo rya kabiri bari bataratahura, nduhoraho, uhoraho Imana igira impuhwe n'ineza, itinda kurakara, yuje ubuntu n'ubudahemuka, Imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi. Hari ibihumbi n'ibihumbi n'imyaka ingahe? Abazi kubara, abaheruka mu ishuri, ibihumbi n'ibihumbi n'imyaka itabarika. Ngo rwango Imana nduhoraho Imana igira impuhwe n'ineza, itinda kurakara, yuje ubuntu n'ubudahemuka. Nkumva ibintu byose ifite. Imana igaragariza ubuntu bwayo ibisekuru ibihumbi n'ibihumbi, ikihanganira igicumuro, ubwigomeke n'icyaha, ngo ariko ntireke guhanira igicumuro cy'ababyeyi mu bana n'abuzukuru babo kugeza mu gisekuru cya kangahe? Ngo cya gatatu n'icya kane. Nubango
Imana mu mateka ahantu agira gutya ukabona irakanze bakubise umunyafu kugira ngo badakomeza kurangara no kugira gute. Ariko igihe ngo igihe cy'igihano ugeranyije n'igihe cy'impuhwe, igihe ngo ni kugeza ku gisekuruza cya 3 n'icya 4. Ariko noneho impuhwe zayo ngo ni ibisekuru ngo ibihumbi, ngo n'ibihumbi. Ni ibintu bidashobora kugereranwa, ni ibintu bidashobora kugereranwa. Igihano cy'Imana ngo umunyafu w'Imana ndetse n'impuhwe z'Imana ni ibintu bitari ku gipimo kimwe na gatoya. Uramutse ubishyize ku munzani umenya na nubwo cyakwirirwa byibuze binagira gutya, ngo uruhande rw'impuhwe z'Imana wasanga ruremereye ku buryo rumanuka rukajya hasi bikamera hari igiti gihagaze. Imana rero ni Imana y'impuhwe. Tubanze icyo kintu, niryo shingiro ry'ugukizwa kwacu. Imana y'impuhwe. Impuhwe z'Imana niwo muti w'ibikomere byanjye. Iyo mvuze ngo byanjye, ni ukuba hari byanjye nawe urahashyira byanjye, ngo ni ibyawe. Nuko impamvu mba navuze ngo umuti, impuhwe z'Imana umuti w'ibikomere byanjye, ni ukugira ngo nongere kwiyumva nk'ikinege imbere y'amaso y'Imana. Niyo ngo ibikomere byacu ntabwo navuga biba ari ibintu bya rusange, kuko buri wese afite amateka ye bwite. Nta muntu usa n'undi, buri wese asukwe. Nubwo rwose ari ibyo tugenda duhuriramo, ugasanga mu mateka yanjye nanyuze hariya turahura, ugeze hari uhura na kanaka, tukagenda dusobekeranya nk'imitsi mu mubiri, ariko buri wese afite amateka ye. Kubera iki rero impuhwe z'Imana ari umuti w'ibikomere byanjye? Nuko impuhwe z'Imana ntizigira umupaka. Hari umutagatifu wigeze kuvuga ngo amateka yawe ujye witoza cyangwa se ujye uyarebera mu mpuhwe z'Imana. Amateka yawe yatambutse uyarebere mu mpuhwe z'Imana. Ubuzima bwawe muri iki gihe uburebere mu rukundo rw'Imana. Ejo hawe hazaza uharebere mu buntu bw'Imana. Yenda birenda gusa, ariko bumva igifaransa ni amateka ngo le passé dans la miséricorde, le présent dans l'amour de Dieu et l'avenir dans la providence. Sinzi niba ntabwo mbasha gusobanura iryo jambo ryitwa la providence. N'ubuntu buteganya, niko navuga. N'ubuntu buteganya. Imana yaraduteganyirije. Imana ngo ibyo duteganyiriza ni byiza. Mpamvu ki rero amateka yatambutse duhamagarwa kuyarebera mu mpuhwe z'Imana? Nuko impuhwe z'Imana nizo zonyine zishobora kugenda zikagorora ibyari byaragoramye. Buri bundi kintu cyagoramye mu mateka akenshi turavuga ngo yewe ngo bira byararangiye, ariko impuhwe z'Imana zo zigorora n'ibyarangiye, hakandikwa amateka mashya. Handikwa amateka mashya nyuma yo kugororoka kw'ibyari byararangiye. Kubera impuhwe z'Imana, ibyo umuntu yumvaga ko bitagishoboka birashoboka. Ku Mana byararangiye ntibaho. Kirije kuvuga ngo byararangiye ntabwo ibaho. Iyo biba byararangiye, ntabwo Imana iba yaratoranyije Aburahamu na Sara ngo hanyuma azabe sekuruza ngo w'imiryango ngo myinshi. Wari kujya gutoranya ubu se namwe mu nyumbi, ubu najya kureba umuntu nifuza yuko yazaba nyirakuru w'umuryango munini cyangwa sekuru w'umuryango munini, nkareba uyu mukecuru nkaho narebye iyi nkumi, namwe mu ndebe. Kuko nuvuga ngo umuntu byibuze gifite mu myaka 10 cyangwa se 20 tumuha amahirwe yo kubyara abana benshi kurusha uwaba afite 75. Iyo biba byararangiye, ntabwo Imana iba yaratoranyije Musa ngo azaba umuvugizi w'umuryango w'Imana. Umuvugizi murumva uwo ari we?
burya umuntu bita umuvugizi ni umuntu uba azi kuvuga. Murabizi rwose ko hari umuntu ufata ijambo akavuga uti ubwo ari kanaka ufashe ijambo buriya arabisobanura byumvikane. Hakaba n'undi ashobora gufata ijambo akavuga uti najya turaza gupfa kuzajya tugenekereza turebe ko twagira icyo dutoramo ariko buriya biraza kurangira nta kivuyemo. Ntabwo Imana iba yaragiye kureba uzaba umuvugizi w'umuryango wayo ngo ifate Musa. Uzi ko bavuga ko Musa ngo yadidimangaga. Ni nayo mpamvu Imana yamaze kumutora hanyuma imushyira iruhande rwe Aroni ngo nazajya avuga bakumva ntibabyumvise undi azajya asemura. Iyo biba byararangiye ku Mana, ntabwo Imana iba yaragiye gutora umuntu uzagirwa urutare igishyitsi cya kiliziya ngo itore Petero wayihakanye gatatu. Iyo biba byararangiye ku Mana, ntabwo Imana iba yaragiye gufata umusirikari uzayirwanira mu mahanga ngo itore uwayirasagaho, ndimo ndavuga Sawuli. Iyo biba byararangiye, ntabwo Imana iba yaragiye gufata umwogezabutumwa wa mbere uzamamaza izuka kuko ari ryo pfundo ry'ukwemera kwacu ngo itore Mariya Madalena. Madalena rero iyo tuvuze ibye we murabizi. Ariko ku Mana yandika amateka mashya. Imana iyo ireba ubuzima bwacu ireba imbere, ntabwo ireba inyuma hacu. Ni nayo mpamvu natwe idusaba abavandimwe, ni narwo rugendo ubu ngubu turimo, ni nayo mpamvu idusaba kureba imbere twiringiye impuhwe z'Imana, kuko ibyasenyutse mu bihe byashize Imana ishobora kubisana bigahinduka bishya. Niyo mpamvu rero ubuzima bwacu rwa ngo hari amateka yacu twanyuzemo atandukanye, ayo buri wese afite ye bwite, ayahuriyeho n'umuryango we, ayo dufite nk'igihugu cyacu. Dufite amateka akakaye y'igihugu cyacu. Buri wese iyo uvuze ngo amateka y'u Rwanda, iyo yinjiyemo ayinjiramo nk'ishyamba ry'inzitane, kandi buri wese akaba azi uruhande yanyuzemo, niba ari urw'ibumoso, niba ari urw'iburyo, niba ari urwo hagati, niba yaruriye igiti, niba yaragize gute, ni ishyamba ry'inzitane. Icyo rero Yesu adusaba ni ukwemera kureba imbere, kwemera kureba imbere. Ariko nimwe muze ngo kureba imbere nkoresheje buriya urugendo, nkoresheje ikigereranyo cy'imbere nk'imodoka na televiseri, kubera ko n'ubundi umushoferi mwiza ajugunya ijisho gatoya gutya muri iyo televiseri akareba imbere. Rwango ntabwo yibagirwa amateka ye, aho avuye ntahibagirwa, aho yavuye ntagahibagirwa, ariko aha agaciro ni hehe? Aho aha agaciro ni hehe? Ni imbere, ni imbere. Impuhwe z'Imana niwo muti w'ibikomere byacu, niwo muti nyamukuru, nirwo rushinge rwa nyuma. Nyamara ariko nubwo rwose izo mpuhwe z'Imana tuzivuga zifite inkingi zishingikirizaho, zigira aho zifata. Aho zifata rero nagira ngo muri kano kanya tubanze tuhaganireho. Niba tumara kuhaganiraho turaza kongera tube twafata yenda akanya ko kwinjira nyirizina noneho muri ryayobera cyangwa se ryabanga ry'ubugari bw'impuhwe z'Imana. Inkingi impuhwe z'Imana zifataho niko navuga. Higa buriya niba mbanje kuvuga inkingi za mpuhwe z'Imana ziza zigafataho, reka mbanze ntange n'ikigereranyo cy'umurima. Ushobora kuba ufite imbuto nziza y'indobanure, ukaba ndetse ufite n'ifumbire nziza ihagije, ukaba ufite n'umurima mwiza, ariko wahinga ukarumbye. Mutese ibyo bishoboka bite? Kuba mfite umurima, kuba mvuze ngo mfite umurima, hariya ndeba imbere mu muhanda hariya mu itaka, ese ndamutse ngiye nkarambikamo ifumbire, ntabwo urugero mvaruganda, nagira nkaza nkarambikamo ibishyimbo, ibyo bishyimbo byakwera cyangwa byababuka? Byababuka. Bisaba iki? Bisaba yuko nubwo rwose hariya hameze kuriya, biransaba kubanza kuhatera ipiki cyangwa se kuhatera rasoro, nkahacoca, nkahajajanga, narangiza imvura ikagwa, nashyiramo ya mbuto y'indobanure, yafumbire, ibintu bikazamuka neza. Umurima utahinzwe, utavomerewe, hari igihe imbuto itera, nyamara ntibibuza ko umubi byaba yabibye. Nicyo rero nuvuga ngo ibi rero ndimo mvuga
izi nkingi navuga ngo impuhwe z'Imana ziza zigafataho kugira ngo nyizwe ibikomere byanjye, nanabigereranya no gutegura umurima cyangwa se kuwuvomerera kugira ngo noneho za ngabire z'Imana, za mbuto zihingwa zize zijya mu murima uteguye, kuko umurima udateguye ushobora kurumba n'ubwo umubibyi yaba yabibye. Icya mbere rero, bimwe mu bidufasha gukira ibikomere kubw'impuhwe z'Imana, icya mbere ngarukaho ni izina rya Yesu. Ndagenda mbivugaho ku buryo butari burebure cyane. Izina rya Yesu kurivuga kenshi gashoboka bikiza rwose ibikomere. Niryo zina dukiriramo kuri iyi si. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 10 kugera ku wa 12 kiragira kiti: nimumenye neza rero mwebwe mwese n'umuryango wose wa Isirayeli ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwebwe ubwanyu mwabambye Imana ikamuzura mu bapfuye, ari byo uyu muntu akesha kuba ahagaze imbere yanyu ari mutaraga. Yesu uwo niwe ryabuye ryajugunywe namwe abubatsi, nyamara rigahinduka insanganyarukuta. Bikaba rero nta wundi twakesha umukiro usibye we, kuko ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ari ryo turonkeramo uburokorwe. Ku isi nta rindi zina abantu bahawe ngo abe ari ryo turonkeramo uburokorwe. Kuryiyambaza si ugukina, kuryiyambaza ntabwo ari imikino na gato. Ingingo ya kabiri ubwo nyivuyeho, ariko ubwo wenda ndayisembuye, ni penetensiya. Kuyishaka kenshi kandi neza, tukisuzuma guhera igihe twabatirijwe, kandi igihe twirega, igihe cyo kwirega ibyaha tukabivuga nta kubikikira, ni ukuvuga kugenda uca ku ruhande no ku ruhande, kandi tukabivuga mu mazina yabyo. Icya gatatu, ingingo ya gatatu, ni umubyeyi Bikira Mariya. Kumutura ibikomere byawe byose n'ubuzima bwawe bwose buri munsi, kandi ukitoza kuvuga ishapure kenshi. Mvuga gatoya, buriya hari abantu bajya bavuga ngo ariko ngo Bikira Mariya ngo kubera iki ngo twakwirirwa ngo tumunyuraho, ngo ni ukubera iki? Hagana kwibariza nti navuze byinshi. Ese uw'Imana yaciyeho isanga abantu, ngo niba ari inzira Imana yanyuzeho imanuka isanga muntu, kunyura mu nzira Imana yanyuzemo isanga muntu wowe usanga Imana, aho byaba birimo kwibeshya. Ikindi ni ibisingizo, inzira yo gusingiza Imana, ibisingizo. Gusingiza Nyagasani Yesu Kristo, gusingiza Imana Data, gusingiza Imana Mwana, gusingiza Roho Mutagatifu, ukamusingiza mu buzima bwawe bwose, ukamusingiza mu byakubayeho ndetse n'ibizakubaho. Ibyo ngibyo bituma iminyururu icika, ugasingiza Nyagasani wisanzuye. Aka kantu rero, iri somo riri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 16 umurongo wa 16 kugera ku murongo wa 40, rindyohera bukeye. Munyemerere ndisome mwumve, musanzwe murize, ariko munyemerere nongere ndisome mwumve uburyohe buriri. Umunsi umwe ubwo twajyaga ahantu basengeraga, duhura n'umukobwa w'umuja wahanzweho na roho mbi yamuteraga kuvuga ibizaba. Mwari muzi ko roho mbi ishobora no kwivanga mu buhanuzi? Umunsi umwe ubwo twajyaga ahantu basengeraga, duhura n'umukobwa w'umuja wahanzweho na roho mbi yamuteraga kuvuga ibizaba. Ibyo bigatuma aronyera abashebuja inyungu nyinshi. Akomeza kudukurikirana twe na Pawulo, asakuza ataba abantu n'abagaragu b'Imana isumba byose barabamenyesha inzira y'umukiro. Yanavugaga ibyiza rwose. Ataba abantu n'abagaragu b'Imana barabamenyesha inzira y'iki y'umukiro. Amara iminsi myinshi abigenza atyo. Pawulo rero bimaze kumurambira, arahindukira abwira iyo roho mbi ati, mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo
ndagutegetse ngo sohoka muri uwo mukobwa, ako kanya imuvamo. Bashabuja babonye ko nta nyungu bakimutezeho, urumva akabazo k'ubuhanuzi bwiruka inyuma y'agafaranga, ngo ntabwo mbivuzeho byinshi ariko ibyo mvuga muracyumva. Bashabuja babonye ko nta nyungu bakimutezeho, bafata Pawulo na Silasi barabakurubana no ku kibuga cy'umujyi babashyira abategetsi. Murumva icyo ikosa ngo bakoze, babashyira abategetsi. Nuko babashyikiriza abacamanza bakuru, barababwira ati aba bantu baratera imvururu mu mujyi wacu. Murumva icyo bashinzwe? Ni amatiku nyine ntaho ataba, n'intumwa byazibayeho. Ni Abayahudi kandi baramamaza imigenzo tudashobora kwemera no gukurikiza kuko turi Abanyaroma. Ikibazo cyavutse byatangiye ari inyuma yabyo ubundi hihishe akanyungu k'agafaranga, none batangiye gukora politiki ku mugani w'aba bandi, barimo baracurikiranya ibintu, barimo barabesha, hanyuma batangiye kubashinja ibindi bintu. Ubwo rubanda nabo barabahagurukira, nuko abacamanza babashishimurira imyambaro, bategeka ko babakubita ibiboko. Ariko mutekereze Pawulo we yari yabonye ko ari roho mbi iri muri uriya muntu, hanyuma hamwe n'abo bari kumwe arayirukana. None mureba hari ibintu bibagejeje, birangiye bageze hehe? Mu buroko. Ntabwo bageze mu buroko gusa, barimo baranadihwa, barimo barabakubita. Bamaze kubarema inguma, ntabwo babakubise gusa, babaremye inguma. Ntimumbaze, ukubita ntareba hakubita. Bamaze kubarema inguma, babajugunya mu buroko, bategeka umurinzi kubarinda abyitayeho. Umurinzi ngo abone ko ahawe itegeko rikomeye, abashyira mu nzu yo hirya cyane, amaguru yabo ayaboheye ku biti. Ubundi mu bitekerezo bya muntu ibintu byari birangiye, waciriwe urubanza, no ngo bakubesheye birafata, bagukubise birafata, bakuremye inguma naho utakira, barakurindishije umuntu kandi baravuga ati umwiteho. Barangije noneho amaze no kugushyira mu nzu, agusize muri gereza iri mu yindi, ni muri speciale, ngo yabashyize mu nzu yo hirya. Abageze mu nzu yo hirya ababoha amaguru n'iminyururu. Abantu bari bahagurukije imbaga gutyo baravuga ati aba bantu bateje imvururu, mugombe mubiteho kandi mubahane. Hanyuma barababoha. Ubundi imbere y'amaso y'abantu byarangiye. Niyo byarangiye nahoze mvuga rero, ku Mana yo ntabwo bibaho. Ntabwo ku Mana byarangiye ntigibaho. Buri gihe haba kiri agashashi gaturikamo igisubizo cy'ibyitwaga ko byarangiye. Nuko ako kanya ngo ahagana mu gicuku, Pawulo na Silasi barabanje barasenga, baririmba ibisingizo by'Imana. Hanyuma ngo izindi mfungwa zari zibateze amatwi, barasenga, barangije basingiza Imana. Izindi mfungwa ubwo zarakangutse, sibyo ko n'ubundi mpamya yuko batari basinzire, ubundi gusinzira ku munyururu ntabwo bipfa koro. Nuko ako kanya hari umutingito ukomeye w'isi, imfatizo z'uburoko ziranyeganyega, imiryango yose ihita yikingura, iminyururu yari iboshye imfungwa zose iracikagurika. Akantu rero abantu bakunda gutinda kukumva ngo Pawulo na Silasi ngo basingije Imana ngo iminyururu iracika, ariko ntabwo ari bo bonyine iminyururu yacitse. Hacitse n'iminyururu y'abari babateze amatwi, ntabwo hacitse iminyururu gusa ya Silasi ndetse na Pawulo. Nuko hari izindi mfungwa bishoboka ko zitari zimenyereye no gusingiza Imana, bishoboka ko zitari zizi no gusenga, ariko kubera yuko abantu b'Imana bazigeze rwagati bagasingiza Imana bo babizi kandi bashize amanga, bagasenga kandi bemera, byaturikije iminyururu ya Pawulo na Silasi ngo n'izindi mfungwa. Singi bise byandisanga zose, imfungwa zose. Hari abantu agera muri gereza ugasanga yabaye umutagatifu pe, rwose yarahindutse,
yabaye ngo niyo yaba yarakoze icyaha iki n'iki kinakomeye ugasanga yarahindutse neza yabaye rwose umuntu ugiye umujyo umwe. Hari n'abandi bagerayo agahinduka nabangabije ndamutse mvuze ngo agahinduka nka shitani. Hari abantu ageramo akaba umugome kurushaho. Yewe ngo imfungwa zose zarabohowe na hariya niko byari bimeze, habohowe bose ababi n'abeza. Kubera iki? Kubera ibisingizo bya Pawulo na Silasi. Aha rero hongera kutuzamuramo imbaraga zo gusingiza, uzirikana yuko iri musingiza Imana ubudasingiza Imana mu mwanya uhagazemo wawe bwite gusa, ahubwo ubunasingiza Imana no mu mwanya w'abavandimwe muri kumwe n'abatari aho ngaho, mu mwanya w'abemera ndetse n'abatemera. Ni nyirimpuhwe, ibindi byose abirenza amaso, ibindi byose abirenza amaso. Ndimo mvuga rero ku mbaraga z'ibisingizo. Ibisingizo by'intumwa byabohoye iminyururu yabo, hanyuma bikabohora ndetse n'iminyururu y'abandi. Ngo umurinzi w'uburoko akangutse abona imiryango yose ikinguye, yibwira ko imfunga zacitse, niko gukura inkota ashaka kwica. Ariko Pawulo atera hejuru cyane aramubwira ati uramenye ntiwigire nabi, twese turi hano. Izi ni imbaraga zitangaje, imbaraga zafunguriye imfungwa ntizitahe. Nuko umurinzi asaba urumuri, yinjira ahinda umushyitsi, maze yikubita imbere ya Pawulo na Silasi. Dore ukuntu rero ibisingizo bikangura ukwemera. Ibi bintu Silasi na Pawulo bakoreye muri gereza byabaye ngo wavuga ko byakoze kuri nande abanyururu bo ubwabo, umurinzi nta kuntu uriya murinzi rega yaba yaraye n'umwe. Ibyo ari byo byose abandi babonye ubuhamya. Nuko hanyuma arabasohokana no hanze, arababaza ati bategetsi banjye. Imvugo yahindutse. Bategetsi banjye babandi ashobora kubatera mu mugeri gutya ahirika yinjiza yinjizamo hariya, ati bategetsi banjye ngomba gukora iki kugira ngo nkire. Ibisingizo bishimangira ukwemera. Hanyuma baramusubiza bati wemere Nyagasani Yezu uzakira wowe n'urugo rwawe. Kakantu nigeze kuvuga kare, wowe n'urugo rwawe. Ngo kuba kijijwe bigomba kugenda bikagera mu rugo rwe. Icyo ngicyo ni umugambi w'Imana, ijya kurisha ihera ku rugo. Hanyuma nuko bamubwira ijambo rya Nyagasani, we n'abo mu rugo rwe bose. Ako kanya muri iryo joro arabajyana, yuhagira inguma zabo, ahera ko abatizwa hamwe n'urugo rwe rwose, kuva ku kibondo kugera ku kibando.